Barakubita umuntu, ariko ngiye kwiga siporo. Uzamenyere ijisho, nzahita ndikuramo icyinyo ndihwanye. Kundebera ku kiyo kiri gukinira ku muntu we. Nkwerekesha ukuntu umuntu ashaje, arajya arati mu nda harimo ibintu biri kujya biragira. Ibintu bitangiye kunanirwa kakayi. Ako sha, jewe mwene majangwe arabibona ibintu ndamukorera. Wacana uri mubi. Iki se urambaza iki? Kandi ubwo nkaho uhanutse hano wavuga ngo iki? Byose birakureba. Iki cyana nticyasaza. Ako sha, nawe Ejo warasaza. wubaha n'abantu bakuru. Vana ugorode imbere si Iki ukuza ukumbaza iki? Iki nagikubita. Iki se wantwara iki nyine? Ndakura. Naratuze. Ngo ndakura nyine, mbikubwire nyine, ndakura. Uri kuza ugufata umuntu guca mu ruhe rwego? Mbese wowe uri kuza hano ku myicyondo z'abana. Ibyo si birakureba, ibyo birakureba. Iki ni cyana cyarasaze. Iki si wantwara iki, wantwara iki? Nkaka. Oya, buretse ngubwire, buretse. Uri kuza uri gukubita umuntu, uzi ngo n'iki gihe baracakubita umuntu? Kandi nagukubita. Nje sinanjye nagukubita, ngishiraho agasharishari nagukubita, nakujya ngacira ubwo bukweto wiyambarishijwe n'ubwo bugofero wagira abana. Oya, buretse. Abana b'ubundi bacyubaha. Abana bubi, iki si wantwara ikibazo, mbaza iki? Ahubwo mva mu mazi, iki se? Cyane majangwe nza. Mwene majangwe se kumushaka iki? Uretse ndabibyira so. Karatinye kuruta rubi utaje kumenyera. Iya nkiniraho nari guhita mufate nkamuhwanya, ariko kari kwigira ngo nuko kabyibushe yaza mbaza iki se? Kiriya cyamenye kirabibona. Yewe, ngiye guca uri kundeba ubu, nshaka ko nta muntu ujya uramenyera unyeraho iryinyo ndirandura. Urareba kiriya cy'urudarubi ibintu cyakiye, yaza mbaza iki se? Kubakubita bagasara. Ni mu biki sha? Bimeze bite? Iby'igisirikare se bigeze? Ngo numvise ngo usigaye Mbaza ngo wicana. Bigenze ute? Harankubise umuntu inda ndayifashe, ndayihwanye, ndazungunutse, kubita hasi atameneka kanswe weho. Iki? Waza umbaza iki se? Waza umbaza iki? Ubwo se ninde wakubise? Ni ikigabo kiraje, ndi kwirira utuntu tw'udusiporo, ati ngo mwana y'amajyambere bimeze bite? Ati kari neza, ngo uzi kuko wanuka. Ndamurebye, nambwira ati si ibyo kuza uri kuzunguza urwo rutwano kutwo dukweto naduhekenya urutwe nkajugunya iyo hirya, uraza urambaza iki? Ngati ngo ndabibwira siko yaza ambaza iki se? Ndamukubise imikino zivamo, ndamuhwanya. Mbese naguha amajambo gaswira. Nyine buretse. Iki? Buretse kuko umuseka muri guhubuka, umuseka muri guhubuka, yesu ugiye kurwana. Uretse nkubwira ko byagenda maze ca uraho mwandebe nimba mu rugo hari ikintu gihari, ndi kubona amahane uri kuzana. Uratinye? Ndatinya iki se? Waza umbaza iki? Uzi ko nakujya ngakira ubwo bushati wiyambarishijwe. Oya, buretse gatoya nyine, buretse tukakumfata gutyo njyewe. Sha, ubwo nta n'isoni ufite. Inyoni z'igihe izo ni riguru winteye. Kimara. Tuyiwanye. Ndekure.